Nubwo tura turabura. Murabura muburare cyangwa mureke. Ubundi nabwo wambujije kujya gusenga. Ntabwo twashashe, ntabwo twashashe. Kabaye. Mena mada, umwanzuro gwabaye gumwe: tugiye kujana uje gukizwa kabandi. Gusohoka muri ino nzu da. Sheri udakizwaga ni sheri ki? Waraye wasinze none ngo Kabaye. ugiye gusohoka ujya. Mada, ndakubwiye mva imbere nibyo kubwira. Ntabwo usohoka ariko. Mada, ndakubwiye mva imbere. Umvurane. Ndabavuga ari nawe washatse undi nini, ari nawe washatse undi nini. Wasanze ibyaruzuye. Mada, ndakubwiye ngo ndababwiriza mu izina. Umbwirwa ukubwiriza igitake usize mu rugo ruri gushanga urasoza uragiye erereye. Nugushaka rugurishwa nuko uru rugo rugushiririzwa. Ntabwo usohoka muri iyi nzu, ahubwo reka ninjire igira. Kandi dore ikigwisha. Igira ninjirire. Nimba ari abagore b'inzazange wirirwa kurama inyuma. Ariko mana yawe, wowe ngo uragiye ugiye mu bagore. Nakubwiye ngo ndababwiriza mu izina rya Yesu. Ntabwo umbwiriza. Nimba utarakizwa abandi barakizwa. Oya da. Gusohoka mu rugo rwanjye aho kwinjira mu nzu, winjira mu nzu. Ajyana n'ahantu umuntu yakwibukiraga. Ukajya winjira mu nzu birangiye. Aho naje madamu. Ntaho wajinjira mu nzu. Madamu, ndakubwiye ngo ndajya kubabwiriza. Injira mu nzu ahubwo turavuga. Ariko madamu rero, iyo mwabonye umuntu yitonda, Bapasiteri. iyo mwabonye umuntu yitonda muramumenyera. Bapasiteri bo muri iyi minsi we musigaye mwarabaye. Itorero. Naho cyo wagenda kurira hariya ari guca ntabwo habura umuryango wawe uca. Niba tura turabura. Murabura muburare cyangwa murisike. Ubundi nabwo wambujije kujya gusenga. Ntabwo twashashe, ntabwo twashashe. I don't want peace. I want problems always.